I found the love for me. That in this time of rain, I follow my lead. I found the girl love. Anything. I found the girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when I fell in love. No, you are in word. I wanna give you up this time. The rain just kiss me slow. Your heart is on lion, and in your eyes, your heart in mine, baby. That's an end it all with you between my arms. A Mignone. Mignone bivuze iki? Akantu oya umuntu muto ariko mwiza kweri Mignone. Muri majyane bavuga ngo izina ni ryo muntu. Ntago mbizi kweri nere izina ni ryo muntu ariko nanone izina ni ryo muntu. Mungu mwiza kukibikubuna nigute unkunda njye nuzuye ingoma z'ubu buzima butanyoroheye. Ntungurwa nuko ugenda ukomeza, ugenda unkunda kandi ubibona ko satana ntuyemo. Ntabyo izaba indangwaho, urimo uratuma ngukunda, oya ndikumva ndikugukunda. Eveno mi gente no mungwanyi the son of Africa busy bag King Ego de gode ko ni bwawe hetanye takazi kisindizera kumeze fresh aho uri hirya no hino atandukanye, uri mu Rwanda muri Afrika uri hanze y'ibyo yaba mu Rwanda cyangwa muri Afrika, ndizera ko umeze fresh n'utameze neza ni ukwizera kandi ukaberanira kugira ngo umere fresh. Niba unarwaye yusenga Imana irumva kano kanya nanjye ndakumva nkuko ndeba hano nanjye ndakumva, anyuma ndakubwira ngo umere fresh cyane. Ndimo ndaho umugisha amaso yanyu kuri yawe TV, ndakubwira ko gukora subscribe nimwe mu nzira nziza kujya ukurikirana ibiganiro, impano nyinshi nziza tuyatukugezaho umunsi ku munsi, ari nako tujyana nawe wakanze ukora ukazogera ikintu cyose dushyize ukakibona umunsi ku munsi. Bitese Ça va? Are you good, eh? I'm very good. You mad? I'm not mad. What's that? Hello friends and family, ndabasuje cyane. Uri Imana bane namwe. Ngo babwira ari ndari kubasuhuza. Mazina yanjye twitwa Mutavu Shamila. Kwari ndi wibagiwe se. Mutavu Shamila Mignone. Mignone. Ayo mazina kari meza. Merci. Byo nyine. Beaucoup. Do rien. Je vous en prie. Encore. Aje Faransa cyabaye ikibazo. Ni ikibazo. Nawe se ni ikibazo. Ni ikibazo. Akantu k'agafaransa ariko shuko iminimo y'igifaransa. Yego avec toi. Twanagiye ubwo ngubwo. Merci beaucoup, merci vraiment. Minafurahi sana kabisa. Alright, so nuko bimeze rero ni vibe to vibe umunsi ku munsi. It's impressive crazy word. Ndizera ko turubuze kugirana ikiganiro cyiza Shamila. Siko imeze? Alright. Umeze fresh? I'm good. Nzemo bukwasi cyangwa bubuye? Bukwasi. Okay, hanyuma watubwiye kuri Shamila, ariko reka twibwira abantu mu buryo bufatika, reka mbivuge gutyo. Turi kumwe nande kuri yawe TV. Shamila ni nde, ni muntu ki? Dorega kandi. Oya. Mignone na Shakira bari kumbwira ngo Linette ngo zirayengamye kandi zidayengamye, ahubwo mise nziyengamiye. Gutyo ni sawa, ngiye mbaza ngiye ngubwire. Gutyo ni sawa. Nabana babi. Ni babi cyane. Ako nagana babida nubabeshe. Dufite nde rero? Ninde Shema twinjire mu by'Imana? Shamila ni umukobwa usanzwe, umukobwa utagira umutima mubi, ni umukobwa ukunda abantu,
ndetse n'umukobwa ukunda kuririmba. Ukunda abasore? Abasore ndabakunda ariko bakundira ikize? Ndabakunda kubera ari abana b'Imana. Yonyine se? Simvuga ko ari n'abana ba Satani. Arye sinjya numva ngo n'amajini aza mu bana ariko abasore nta mwana wa Satani urimo da. Ujya ugira utugini sometimes. Jewe njya nkumva. Dukomeze. Okay. Hanyuma Shamira. Nagiye nkubona ahantu hatandukanye. Hamwe mu bitaramo, ahandi mu mazu ahuriramo abantu benshi. Uri kuririmba. Yego. Uri umuhanzi? Yego. Nazo gutabivuze ugategeza ko nza kubikuvugira. Byari ngombwa rega buri umukira agira umuvugizi. Indirimbo yitwa? Indirimbo yanjye yitwa Slay Queen. Slay Queen. Reka twumve ukuntu imeze dakapera basi nyine nta kuntu Chris Slay Queen. Reka twumve uko imeze. Okay. Mungu mwiza kukibikubuna ni gute unkunda njye nuzuye ingoma z'ubu buzima utanyuruhiye ntungurwa nuko ugenda ukomeza ugenda unkunda kandi ubibona ko Satani ntuyemo ntabyo izaba indangwaho urimo uratuma ngukunda oya ndikumva ndikugukunda gusa nzakubabaza ubanza nzakubabaza ahari nzakubabaza urimo uratuma ngukunda oya ndikumva ndikugukunda gusa nzakubabaza ubanza nzakubabaza ahari nzakubabaza ndi Slay Queen naho naguhishe amafaranga niyo nshyize imbere muri ubu buzima butanyoroheye ndi Slay Queen naho naguhishe amafaranga niyo nshyize imbere muri ubu buzima butanyoroheye gusa life no good, life no fun, life no love is the hard for me. It is hard for me. It is hard for me. Wow, very, very impressive. It's crazy. Man. Now you know what? Now narinzi ko You surprised there? Very surprised. Yeah, I got my song. But the song is good. Because Slay Queen. Uri Slay Queen. No, I'm not Slay Queen. Ndabaza niko indirimbo yitwa. Ako wavuga kuri Slay Queen. Indirimbo yitwa Slay Queen navugaga kuri Slay Queen. Nyine akenshi abantu bagira nyine bazi ko cyangwa se bavuga ko Slay Queen buriya nta rukundo zigira. Ese undi Slay Queen ni iki? Nagira ngo bazi. To slay no ko baga. Yegose to slay utubwo ni kimwe. So rero abantu bavuga ko Slay Queen ari nyine nta rukundo bagira bakeneye amafaranga gusa sibyo? Yego baba bakeneye amafaranga. We need money. Ariko you Slay Queen you need money. Of course yes. Ariko abantu erega Slay Queen ntago buriya nuko abantu badasobanukiwe sibyo? Queen ni umwamikazi. Hanyuma wari ukitubwira uburyo bwa Slay Queen. Yeah. Nyine abantu benshi bazi ko Slay Queen buriya zidakunda kandi Slay Queen zigira urukundo bariya abakobwa beza baba bambaye neza mwita Slay Queen. Bariya nibo bafite urukundo. Bariya bavuga ko bakeneye amafaranga bariya nibo bafite urukundo. Ako bashinja ko mutari ufite kwa ko ngo aho amafaranga atari ntago mujye muhaba mwebwe. Reka rero nkubwire buriya muri iyi si nabo bose bavuga kuriya muri iyi si abantu twese tubaye kubera amafaranga dukeneye amafaranga. Ako mwe muyashaka mu buryo
ubundi amafaranga rubakina bakanayakorera ariko ngo Slay Queen babantize kuri babagabo oya no oya uwo mugabo niba yagukunze akagwa amafaranga why not sutayaki akusunde bahera iki bayabahera iki ayaguha kubera ko wenda yakwishimiye cyangwa se muri inshuti muziranye maybe ufite ikibazo aragufashije sagwa amafaranga se cyangwa se wenda ari byo mwahuriye mukamufasha bijyanye n'iki ya ariko okay mushobora no guhurira mu bindi bintu maybe business cyangwa se ukaba wamufasha iki kintu runaka wenda tuvuge akeneye service iyo service akeneye wenda ubimufashije muravuze to okay niba ukeneye hariya service ndabigufashamo njyewe kuko wenda mpakora cyangwa se mpagera cyane ukamuha iyo service sibyo yego umuntu ashobora kuguha amafaranga kuko muri inshuti sibyo umuntu ashobora kuguha amafaranga kuko wenda kwishimira tuvuge Mignone sibyo Mignone yego murumuna wanjye afite abantu benshi basigaye wenda bamukurikira ubu ngubu wenda hari n'abandi bifuza kumubona bataramubona sibyo tuvuge ashobora guhura n'umuntu excusez-moi ashobora guhura n'umuntu sibyo umukunda wenda tuvuge umukiri ufite amafaranga sibyo akaba yamuha amafaranga ese icyo gihe abaye Slay Queen guhura mu nzira gutya akamuhereza amafaranga ugishobora no kuba yamusura wenda gutya mu rugo cyangwa se nka gutya turi muri interview akavuga ati oh my god I really like you ntago nzi icyo nakora ariko wenda reka dusangira agafanta ariko Slay Queen ntago ari uburyo bakiranwa amafaranga I don't have time wenda ntago mfite umwanya ako se kubera iki uyu mukobwa agiye kwakira amafaranga bari kumwe n'undi muntu ntago ari kumwe n'undi muntu ako yanabyivugira mu buhe buryo bakavuga ati ngewe ngwe nk'urugero avuga ati okay duhera ku bintu bijyana n'urukundo avuga ati Slay Queen niko abantu bazifata ni nako bavuga kandi nawe urabizi bavuga Slay Queen they look for money. If you don't have money, there's no love. Ibyo rero nibyo njyewe ndi kuvuga. Nawe nibyo nikubyemera. Siko mbyemera ahubwo nibyo nje mvugaho, nibyo nje ndi gukuraho. Uri gukuraho. Ibyo ngibyo bavuga ngo Slay Queens zikunda money. Sibyo ntago bagira urukundo. Hoya ibyo nibyo mwishyizemo. Nibyo mwibwira. Ariko nyine icyo bavuga si uvuga ngo nimugira urukundo ariko muvuga ko rujya ahantu amafaranga ari gusa. Erega buriya aho ifaranga riko bisaroro kandi buriya nawe nkuhaye ifaranga nakubwira nicishwa wacishwa ntabwo nacishwa wacishwa reka kandi n'abanywaye ibiceri yo kisi disi n'ukuntu nkubona wowe cishwa ni vuba vuba directement ariko nukuri kw'Imana ibintu by'aba Slay Queen ibintu Slay Queen barabarenganya Slay Queen bamwita Slay Queen kuko asa neza akurana asa neza by the way thank you so much none Slay Queen ubwo waririmbye neza cyane nubwo urubuze gukomeza kuturirimbira ariko reka ibintu byo kuririmba waturirimba indirimbo yawe yitwa Slay Queen narimo nakubaza aho igitekerezo cyavuye he wari ubabaye ubuzima bwa Slay Queen byagenze bite kugira ngo umve ko wakora indirimbo ujyanye n'aba Slay Queen nuko kenshi yego hari abitwa Slay Queen bakanabyivugira akavuga ndi Slay Queen because of this and this ariko hari nabo bita Slay Queen akibaza ati se why you call me that name sibyo ariko ntago nje niyo mpamvu nyine nagiye kuririmba indirimbo ntago naririmbye indirimbo kubera nyine the life ahubwo naririmbye indirimbo nyine ko ada peoples baba bahamagara kuriya nibyo byaguteye Slay Queens bamwe ntago babikunda abandi barabikunda buriya Slay Queen umuntu kenshi nta nubwo rega twese tuvuga Slay Queen nka kwita Slay Queen mwita Slay Queen uko nzi neza ko numva n'abandi bavuga Slay Queen ariko ntago nzi igisobanuro cya Slay Queen slay to slay na queen urumva na bintu bitandukanye yego n'amagambo yego urumva ariko Slay Queen buriya bakwita Slay Queen kuko ukeye kuko usa neza kandi iyo usa neza abantu bakunamo amafaranga buriya akantu bose basenza ntabwo bita ba Slay Queen bose bita ba Slay Queen oya ego mana yanjye ni byose buriya ntabwo uzi ko aje na za Slay King abo ngabo wenda barahari ariko se kugira ngo akwitire iryo zina hari ikintu bagendera icyo kintu bagendeyeho ntabwo rega okay buretse wowe nkubaze sasa niki baba bagendeyeho kugira ngo babite Slay Queen kugira ngo njye ngusubi ibyo bagendera oya nsubiza icyo bagenda kuyo bite Slay Queen ni imigaragarire yabo sibyo uburyo n'uburyo bisobanura bo ubwabo bavuga ko umyambarire idasanzwe gusa warumbwiye ngo abakobwa beza bose ni ba Slay Queen umugore wa Dibeno yemeye ko ari mwiza Pamela wikeze ni mwiza cyane nose wari wumva umuntu amwita ngo ni Slay Queen ahubwo se reka uretse mbaze impamvu batabiterega nuko buriya suko batanabibita ahubwo
barabibita buriya cyane ahubwo nuko ababibita utajya ubumva wose ubona ari bo ntabwo ari slay nibyo nyine njye mba ndi kuvuga ntabwo buriya biba bisobanuye ko umuntu ari slay queen kuba umuntu asa neza nk'ibyo wari uvuze ngo imyambarire buriya buri neza ngo mwita slay queen buretse buriya nyine bivuze kubera abantu bajya bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye si byose ariko buriya gusa neza nk'ibyo wari kuvuga imyambarire si byo gusa neza kuba wambaye neza kuba ufite amafaranga ntabwo bikwita slay queen I agree ntabwo bikwita slay queen ahubwo uwo nguwo ahubwo mwakabaye mwita slay queen uwo nguwo ujya kuri kamera kavuga njyewe am I slay queen because of this and this ariko wa wundi uza akavuga ati se kubera iki ubundi gute unyita slay queen you don't know me you don't know who I am you don't know my name but you call me slay queen why did you call me that name nyine ni ibintu nyine nawe utabasha kwibaza ariko mujye mureba inkomoko y'impamvu babita ba slay queen rero ahubwo abantu bita abo bantu bose slay queen banabyumve babishyire mu matwi yabo ntabwo ushobora kuba slay queen udasa neza udafite amafaranga cyangwa se utambara neza niba kwita na slay queen ijya ubishima uvuga ati thank you so much for that name umuntu akwise slay queen nta kibazo utaza ngo nkubite ntabwo waza ngo nkubite ntiwaza ngo ntunge urutoki n'amafaranga wambare wese ntacyo bintwaye ndi slay queen nyine wabanye ko ndi slay queen uko ndi kwiriye ndamaze okay alright so slay queen uri slay queen of course ariko unakorera amafaranga by'umwihariko ukoresheje ijwi ryawe let me ask you something kuki iryo zina waryibanzeho nuko ari ryo kwa turi kuvuga indirimbo ariko slay queen nabyo twavugagaho ariko ndi hafi kuri sozaho navuga ko uvukana na Mignone abantu bamenyereye ku mvugo njye sinayishobora kushobora kudufasha ya mvugo nk'aka example gato kubana Mignone turi kuvuga ari ubuhe that's her voice that's her voice akantu kagushimishe Mignone yavuze oh yeah but you can try I know you can try just try Mignone turi kuvuga duha akantu muri wawe abantu banabimenye ko ari muri wawe wowe dufite Chamila avukana na Amine na Mignone wa wundi wavuze oh my god gasozi I'm sorry okay uri mukuru wa Mignone mu muryango wanyu ijwi mugira riri hari umuntu anakumva neza abyitegereje neza nubwo Mignone we hazamo utuntu tw'utumaniyeri nyine yavukanye sibyo yavukanye ariko ijwi ryanyu riri hold riri hari iri jwi muri he sese kumana ko navutse nisanga gute iwanyu se babwira ko bivahe mvuga gute uvuga neza merci merci beaucoup vraiment none se muvuga nkandi ubundi nka mama wawe nka papa cyangwa zugukuruza moya ni imana ari guhaye n'abazimu ngo batanga impano merci ni imana okay urikoresha uririmba kandi ukaririmba neza kugira ngo abantu byumve neza ndashaka wenda uhitemo one of the song ushobora kuririmba then we enjoy it okay mugabo wanjye mugabo nkunda ngarukira sinagusenze ndi sinagusanze nisanga kuva mu bwangavu no mu bukumi bwanjye noneho mbereye ngeri y'urugo rwawe ndandagara nkagandurwa n'abagenzi nditsamura nkikirizwa n'abahetsi nahindukira ngo mfate mu mugongo nkagangawurwa n'ubwigunge naragiwe tujyane sindagira utsange dusabane nka kera utarasuka kera nkiri rudasubwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza nyine nizo nkunda cyane okay bad commando oh yeah nebindi I don't remember well the song andi mbabana boys ego Mungu wangu Baba tunapokea
ako ngako si igiswahili si wambwiye ngo ndirimbe n'igiswahili. Okay, ndirimba Ed Sheeran ushobora kuririmba. Iki? Ed Sheeran. Maybe Ed Perfect of Ed Sheeran. Ego. Harya perfect tangira gute? I found love. Oh my god, nyine iriya ndirimbo nyine ntabwo nyizi Okay, neza. niba ndirimbo ushake mwanzo. Nyine ntabwo nyizi yose, ndaririmba gato cyane. Yes, nakibaza. Mane gushaka umwotoza ariko buriya he warabyibagiwe. Urumva? Okay. I found love for me that in this time of rain I follow my lead. I found girl love. Anything. I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when I fell in love. No, you are in word. I wanna give you up this time. The rain just kiss me slow. Your heart is on lion, and in your eyes, your heart in mine, baby. That's an end it all with you between my arms. Therefore on the ground, listening to our favorite. So thank you so much. All right, very impressive. That's very fantastic. Uraririmba neza ufite ijwi ryiza. Merci beaucoup. Nanakubwiye ko n'amazina yawe ari sawa kabisa. Thank you. Impano y'ijwi urayikoresha mu buzima busanzwe. Uyikoresha he? Kuririmba. Umuntu agukeneye umuririmbira cyane. Reka bivuge nta kibazo. Umuntu ankeneye yansanga ku rubuga rwanjye nkoresha Instagram ni Mutavu Shamira bifatanye, ariko kuri sha ni tra, no kuri ra ni R agashyiraho hash n'amacyenda 3. On TikTok ni cha n'ubundi Shamira R hash na 1-2-3 bifatanye. Shamira 1-2-3 on TikTok. All right, that's fantastic. Umuntu amutse yagukeneye yagusanga ngo turimo turagana ku musozo. Twagiranye ikiganiro kigaruka by'umwihariko ku Basile Queen ku ndirimbo wakoze uri n'umuhanzi, ariko tutarava ku kijyanye n'ubuhanzi nashaka kubaza n'uwabikora nko kwishimisha nk'umwuga nk'impano biba bimeze bituma umuziki wawe uhagaze he ubu ngubu? Mbikora nk'umwuga. Umaze kugira indirimbo zingahe? Mfite indirimbo zanjye. Yego. Indirimbo zanjye disi mfite nyinshi. Ariko iri hanze ni imwe ni Basile Queen. Izitari hanze ni zingahe? Ni 5. Wateganya kuzishyira hanze se? Ya. Iyo uteganya gushyira hanze yitwa? Ndateganya gushyira hanze indirimbo zanjye zose. Tubihigiye se? Amafaranga naboneka. Support your lady, support your Shamila. Please, amafaranga naboneka aradutama indirimbo. Mwongera mwumve iyi vocal neza cyane muyumvirize. Anyuma impano yo kuririmba wayikuye he? Kuri mama wanjye. Mama we ni umuhanzi? Nawe akunda kuririmba cyane. Oh. Okay. Araririmba nyine nta ndimo yasora akakunda kuririmba like that. Hari n'indirimbo yigeze kwandika. Yeah. Umuhanga cyane azi no kwandika. Yiwe. Ufite ababyeyi bombi? Yego. Uvukana na Mignone na Shakila na harya ni? Mignone, Shakila, Shamim wariwe Christella waundi. Yari na Shalifu na Fahad. Ariko nabo bafite amazina bakunda kwiyita. Nabo nabahanzi se? Kuresti. Na Nexi. Hari nyine na Morgan. Ako Mignone mwamushakiye akazina kaka. Shakira arambwiye ngo ni Mignone. Oya azarigita ndubona umva bimurima ariko Mignone riramuhagije. I think so. Si iryanjye nyine akazina kubusa. Nyine ubona Mignone ritambereye. Rirakubereye ni naryiza murasa ariko ushaka Mignone. Mignone bivuze iki? Akano.
Oya, umuntu muto ariko mwiza kwere ukaminyone. muri majyane bavuga ngo izina ni ryo muntu Ntago mbizi kwere nere none kwiki. se izina niryo muntu Ariko nanone izina ni ryo muntu. Yego. okay nakamimi nakamimi okay turimo turerekera ku musozo icyambere nuko twaguha nyine just go higher turakwifuriza gutera imbere umuziki wawe dukina abantu thank you you know hari umuntu kwinspire hari umuntu akwinspire kujya muri ibintu by'umuziki no kuririmba yego ninde okay ni benshi niwe wenda ndashaka umuntu umwe utopinga okay navuga abasaza banjye na mama wanjye kandi buriya umubyeyi aguha nyine iyo umubyeyi wumva ko ari kukwespira cyane biragushimisha ari kugushyigikira okay yeah. Okay, that's fantastic. Hanyuma ubwo wavuze imbuga nkoranyambaga ashobora kugusangaho turagushimiye ko witabe yawe TV. Thank you so much. Ndabona gutanga ikizamini yongeye gusoza nkabwira abantu intro yanyu nayitangiye ukayisubiramo. Oya se kari numvishe birenze biragoranye. Especially numvise ufite ijwi ryiza ngiye mbana udashaka. Nagukatiye. Ntabwo wangatiye. Ntabwo nabishobora. Okay, najyo bitwaye next time ujye ukurikira yawe TV buri munsi uzajya wumva uko mbivuga hanyuma uzabisubire muri rusange uko bimeze. Reka tugushimire cyane. Urakoze cyane. Reka dushimire nawe wakoze subscribe kuri yawe TV kandi ukakurikiye kino kiganiro. Oya nukuri ahubwo mukore subscribe share and like mukore comments nyinshi cyane kuri yawe TV kandi turabakunda cyane. We really love you and we believe in you guys. Yeah, much love to you. Much love. Ciao, turi kumwe.